uburyo bw'Uwiteka buranezeza cyane, kuko naje gusanga uburyo bw'abantu bwo bujya burangira. Uburyo bw'abantu burarangira, ariko uburyo bw'Uwiteka ntiburya burangira. Uburyo bw'Uwiteka buracyahari. Uburyo bw'Uwiteka ntaho bwagiye. Hari igihe abantu biheba bagatinya bakavuga ngo ibyacu birarangiye cyangwa ubuzima burarangiye. Ariko ndi kubabwira ngo ntibihebe, kuko uburyo bw'Uwiteka burahari. Hari igihe umuntu abona afite ibigeragezo byinshi bimukomeranye, akavuga ati ubu birandangiranye, ariko uburyo bw'Uwiteka buba bugihari. Ushobora kuba warahombye 2023, ariko 2024 Imana igaca inzira ugacuruza bikemera. Yego. Ushobora kuba warabuze umwana, abantu birirwa bakuvuga uko bashaka, ariko mu buryo bw'Uwiteka Imana ishobora kuguha umwana mu buryo bw'igitangaza. Ubutumwa buhari kandi koko burahari. Turasenga Imana ikatuganiriza. Yego. Kadutuma ku bantu ngo yabavumburiye ibyo kurya bingana na kimwe cy'igihumbi kibisigaye. Ngo yabavumburiye ibyo kurya bingana na kimwe cy'igihumbi kibisigaye. Hey. Hari ibindi rero bisigaye Imana itaravumburira abantu, kandi nibona byakomeye izabibavumburira. Imana irambwira rero ngo nzabwira abantu ngo ibyo kurya biracyahari, nibona bashonje izabigisha nuko barya igitaka. Hey. Kandi reba igitaka. Reba igitaka ukuntu kingana. Reba igitaka ukuntu kingana. Buriya twigishije uburyo bwo kurya igitaka, sinzi uko twanakimara. Irambwira ngo mbese muri abo bantu bamanutse kuri uru rwego, hari uwo wabonye wari ufite imitwe ibiri? Ndavuga nti reka da, nabonye bafite umutwe umwe. Irongera yambaza ngo mbese hari abantu wabonye bamanuka muri iyo ndege bafite amaboko umunani? Ndabibwira nti reka da, nabonye ari amaboko abiri. Irongera irambaza ngo mbese hari uwo wabonye wari ufite amaguru icumi? Ndavuga nti reka, nabonye ari amaguru abiri. Irambwira rero ngo ningende mbwira abantu. Ubundi butumwa rero turi kwitegura amatora, ariko yarambwiye ngo mbwire Abanyarwanda ngo basenge. Basenge. Ni mufashe dushimire aba bahanga Relax Life Center. Muri uru rugo n'uwazahaye havarinjege bamukorera isuzuma rusange, bakareba imikorere y'umubiri, maze abazahajwe na amibe, igifu, umwijima, indwara z'ubuhumekero, ibibazo byo kutuzuza inshingano z'abashakanye, indwara z'imitsi n'izindi, bakazibamururaho bakoresheje inyongeramirire n'ubundi buhanga nka reflexology massage yongera ubwirinzi bw'umubiri, ikarinda na stress. Bagukorera imbonerahamwe y'imirire ijyanye n'ikibazo ufite, maze mbere yo kugusezerera ukongera ugakorerwa isuzumwa rusange kugira ngo utahe ntacyo utaka. Uvuye kuri gare ya Kimironko utaragera ku rusengero rwa Foursquare Gospel Church, urabona icyapa cy'ikigo Relax Life Center. Telefone ni 0788 23 63 68. Iyi nimero iri no kuri WhatsApp. Yes, reka nanjye ngusuhuza aho dukurikiye. Nibyagaciro gakomeye cyane kubugarutse kubana natwe umwanya nk'uyu nguyu. Ndagushimiye aho waberere hose, ushobora kuba dukurikirana mu Rwanda cyangwa se hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Reka nkwifurize kugubwa neza kandi amahoro y'Imana abane nawe. Kuri kamera turi kumwe n'umugabo hano, ni ubwa mbere ku Isezerano TV. Twishimiye kubana nawe. Murakoze cyane. Nitwa Munyanziza Modeste. Shimye Imana ko mbonye umwanya wo kuganira ijambo ry'Imana hano ku Isezerano TV. Witwa Modeste. Witwa Modeste. Modeste, urakijijwe? Urakijijwe? Ndakijijwe, ndi umukristo kandi nkunda gusenga. Ndi mu rugendo rujya mu ijuru. Modeste, wakijijwe iki? Bo, nakijijwe, nakuwe mu byaha. Ibyo byaha nyine nari ndimo nibyo navuyemo, mba ndakijijwe. Kandi ntekereza, usibye no gutekereza, ntabwo nzabisubiramo. Ntabwo uzabisubiramo? Umva waramaramaje. Naramaramaje rwose. Ati naramaramaje rwose. Umva warabaye umwe na Kristo? Nabaye umwe na Kristo. Ngaho banza turagize Imana tubone kwinjira mu kiganiro. Reka dusenge Imana. Turagushimye Imana yacu, tuguhimbarije neza n'urukundo dukunda, utugirira neza buri munsi tukabona ineza yawe. Amen. Kandi urukundo rwawe si urwa none,
kuko Yohana ajya kwandika mu bice bitatu umurongo wa 13 yaranditse aravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Urwo rukundo rero nirwo duhagaze mu uyu mwanya, urwo rukundo nirwo turi mu uyu munsi. Mu izina rya Yesu Kristo turakwinginze cyane kugira ngo ubane natwe. Mana ijambo rigiye kuvugirwa mu kanwa kanjye ari wo ari hunyuze rihindura imitima ya benshi kandi ndetse n'ubuhanuzi wanyujijemo cyangwa wananyujijemo butume benshi bagirira Imana icyizere. Ibyo tubisabye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. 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 Modeste warumbwiye uti nabaye umwe na Kristo gukizwa nize inyungu wabibonyemo. Bo inyungu nakuye mu gukizwa ni nyinshi. Yego. Kuko jewe ntarakizwa urugero nari umunyeshuri kwiga byarananiye. Kwiga byarananiye nirirwa mu kigare najya ku ishuri mu nkajiba mu kigare n'abandi bana kwiga birananira nza no kubireka ngeze mu mwaka wa gatatu secondaire ndagenda twari dutuye Inyamagabe niho iwacu niho kavukire ku Gikongoro ndahava nizira mu mujyi wa Kigali nkiri umwana ushoje umwaka wa gatatu secondaire. Yego. Ndaza nje gushaka ubuzima. Ubuzima ntibwanakunda ntibwanemera. Subirayo iwacu mpita nkizwa. Nkimara gukizwa rero nibwo nagiye kwiga ndi n'umugabo kandi kwiga birakunda. Ubwo rero urwo ni urugero rumwe mu byiza nabonye muri aka gakiza. Ikindi mu byiza nabonye muri aka gakiza nigeze kurwara ndarwara ndaremba ngera kure cyane. Ngeze kure cyane ariko mbere yo kurwara Imana iransanga irambwira ngo igiye kundemera ubuhamya. Yego. Ari gihe rero Imana ikubwira ko ikuremeye ubuhamya ukagira ngo ahari guhaye inzu ya etaje iguhaye imodoka ariko burya niyo urwaye ugakira n'ubuhamya Imana ibikuremeye. Yego. Ndarwara ndaremba ndwara mu nda barambaga bamaze kumbaga icyo gihe naranapfuye. Oh yes. Narapfuye rwose. Ikikubwira ko napfuye nuko narwariye hari CHUB. Umugabo twari turi kumwe ari nawe mushumba wanyoboraga muri paruwasi ya Gasarenda yinjiye aho nari ndi bagiye kunyopera umuganga abaza umuganga tese Modeste bimeze bite. Arangije aramubwira ngo Modeste ibye byarangiye. Niko yamubwiye. Urumva rero nari napfuye kuko mbere yuko mpfa nabonye marayika nabonye umugabo nyine nabonaga ari umugabo wambaye ibintu by'umweru mwiza cyane araza arambwira ngo Modeste ko wakoreye Imana waje nkajya kukwereka Imana wakoreye. Ubwo nahise ngenda ndamukurikira ariko nabonaga turi kuguruka mu kirere. Wanganaga gute ubwo? Ni 2007. 2007. 2007 nari nshoje secondaire ngiye kwiga kaminuza. Yego. Nigagara muri Piyasi ibutare. Ntangiye wa mbere. Ubwo uwo mugabo arambwira ngo ngwino ngiye kukwereka Imana turagenda nabonye turenga imisozi n'imisozi njya kureba Imana. Yego. Ndi mu nzira ngenda tugenda mukurikiye. Yego. Arangije nsa n'umubuzeho gato ariko ngiye kubona mbona abagabo babiri banyoboraga umwe yari umushumba nyine uwo nguwo wari wanjyanye kwa muganga bamwita Munyankusi Gerard n'undi mu pasteri nawe twabanaga kuri paruwase. Mbona barantangiriye barambaza ngo Modeste ugiye hehe. Ndababwira nti ngiye kureba Imana. Barambwira bati ntahujye. Ndababwira nti ndagenda ntago naba nakoreye Imana narakoreye Imana ngo ndeke kujya kuyireba.
barantangira najyaga guca iburyo uhagaze iburyo akantangira najya guca ibumoso uri ibumoso akantangira barambusha busha ariko numva afite ibyishimo byo kujya kureba Imana. Iyo ngeze ahantu rero mpita mbwira abantu nkababwira ngo burya ijuru ririho kandi ijuru riranezeza cyane. Nari mfite abana batatu ariko nari nibagiwe ngenda ubwo nari nibagiwe ko mfite abana batatu kandi ndabakunda cyane abana banjye. Ariko ngenda nari nibagiwe ko mfite abana, ngenda nari nibagiwe ko mfite umudamu wari ukiri mutoya. Nicyo gituma mbwira abantu, mbwira abakristo ngo ijuru twakoreye ni ryiza kandi kurijyamo nabyo biranezeza. Imana ingarura icyo avuga abo bantu babiri bari bantangiriye barambusha bushe nyine sinagenda, ariko nyuma baje kumbwira ko bari bari kunsengera sinagenda ndagaruka. Imana irambwira ngo ingaruye kugira ngo nzatange ubu buhamya abantu bamenye ko Imana igira neza. Icyo rero ni ikindi gitangaza cyangwa se ni izindi nyungu zo kuba narakijijwe. Iyo nza kuba ntari nkijijwe banaragiye nkata abana banjye bakiri bato, banaragiye nkata umutamu wanjye nawe wari ukiri mutoya, ariko Imana irangarura kugira ngo nabo mbiteho kandi nkore umurimo w'Imana. Nase wagarutse kuko warukijijwe? Nagarutse kuko nari nkijijwe ariko igihe cyari kitaragera cyo kugenda. Imana ibona hari ibindi byinshi ngomba gutunganya. Inashaka yuko nzajya no kuri mikoro ku mbuga nkoranyambaga nkabwira abantu kugira neza kw'Imana. Yego, izo ni zimwe mu nyungu wabonye mu gukizwa kwawe cyane. Yego, ndumva ari byiza cyane kuvuga uti Imana yanangiriye neza yankuye aho hantu. Nabyo ni igitangaza ubwo Imana yagukoreye cyane rwose. Ni ubuhamya bukomeye. Hari igihe nawe ushobora kubivuga abantu bakagira ngo ni byoroshye, ariko ku muntu wenda ushobora kuba warageze aho wageze abazi ko atari byoroshye. Ntabwo ari byoroshye. Imana ikora ikintu gikomeye. Ubwo sinavuga ukuntu narwaye igihe kirekire. Narwaye igihe kirekire buriya njye ngira n'ibimenyetso bigaragaza ko nageze kure. Jyewe bambitse inshuro zirenga nk'icumi. Bakubika? Bambika ngo napfuye, kandi kuko nabaga nagiye, kuko ndwaye nararyamaga nkumva imbaraga zirandangiranye, zandangirana nkavuga ngo reka niyo rose hatagira ubona mpfa. Ndangije nakiyorosa nkabona marayika w'Uwiteka wa wundi wambwiye ngo tujye kureba Imana. Nkabona aragarutse akajya ambaza ngo mbese Modeste ni hehe hakurya. Nkajya mumwereka mu nda hose kuko inda yo bari barayishwanyuye nyine nawe urabyumva. Nkajya mwereka nti naha handya aho mweretse akajya azana umuti nabonaga ari agafuka umweru akajya ashyiraho noneho rero nkakanguka mfite imbaraga. Urumva rero izo ni inyungu zo gukizwa. Ikindi muri ubwo burwayi nigeze njya kwipfukisha ahantu kwa muganga kuri Centre de Santé aho nari ntuye. Umuganga mbonye arambaza ngo mbese Modeste uri umugabo? Ndamubwira nti ni umugabo. Warabyaye? Nti narabyaye. Ufite abana bangahe? Ndamubwira nti ni batatu. Arambwira ariko ubwo yarebaga nk'umuntu Imana yireba ukwayo. Arambwira ngo iyo utaza kuba warabyaye wari gupfa ntacyo wimariye, ariko kubw'inyungu zo gukizwa ubu ndi umugabo ufite icyo nimariye, kuko nyuma yaho naje kubyara n'undi mwana. Imana ishimwe cyane. Izo zose ni inyungu zo gukizwa. Yego. Aha Modeste urakoze cyane. Rero nabonye witwaje igitabo gitagatifu. Icyo gitabo hari icyo wakituzaniyemo? Hari ijambo ry'Imana ngira ngo dusomere rimaze iminsi rinezeza kandi namwe ribashimishe. Yego. Ni ijambo ry'Imana riri mu migani ibice icumi umurongo wa 29. Imigani ibice cumi umurongo wa 29. Dusome. Haravuga ngo uburyo bw'Uwiteka bubera abatunganya igihome, ariko ku nkozi z'ibibi ni ukurimbuka. Icyo nashaka kuvuga muri iki gitabo ni uburyo bw'Uwiteka. Uburyo bw'Uwiteka
buranezeza cyane kuko naje gusanga uburyo bw'abantu bwo bujya burangira uburyo bw'abantu burarangira ariko uburyo bw'Uwiteka ntiburya burangira mu kuva mu bice 14 havuga inkuru z'Abisirayeli uburyo bavuye mu Egiputa bayobowe n'uwo bita Mose ngo bageze ku nyanja Imana ibwira Mose iramubwira ngo bwira Abisirayeli basubira inyuma babamba amahema aho bita Ipihahiroti hagati y'imigidoni n'inyanja irangije iramubwira ngo nanjye ndashaka kwiheshereza icyubahiro kuri Farawo n'ingabo ze yego mu buryo bw'Uwiteka rero Imana ijya yiheshereza icyubahiro kubiturwanya cyangwa kubitwasamiye amena kugira ngo imareho imbaraga zose zirwanya bera amena Imana ishimwe cyane amena Imana ikimara kubwira Mose ngo abamba amahema ho Abisirayeli babamba amahema ho ngaho yasubiye inyuma iragenda ibwira Farawo yego imwereka yuko Abisirayeli bagiye ngo abajyanama be baramubwira ngo kuki waretse buri bwoko bukaduceka ngo baranamubwira ngo dore bahabiye mu butayu ndetse ubutayu bwarabakingiranye bamugira inama baramubwira ngo bakurikira ubagarure kuki wabarekuye kuki twabarekuye byagenze bite ariko Imana yagira ngo yiheshe icyubahiro mu buryo bwayo yego ngo arangije atunganya amagare y'intambara amafarashi ndetse n'amagare azikurwana arabakurikira Imana irebye ukuntu Farawo aje yizeye yuko abasanga mu butayu Imana mu buryo bwayo iravuga iti umva Farawo we wangaje urugamba ku butaka ariko genda bwanga ndarwangarija mu mazi Imana ishimwe cyane aho ni mu buryo bw'Uwiteka Imana igijijisha ibitwirukaho cyangwa ibiduhiga bizi yuko biri budufatire ku butaka ariko Imana yo kabyara ikangaje urugamba ho ibitwirukaho bitazi Imana ishimwe cyane amen arirangije Uwiteka nyiribihe acinzira mu nyanja mu buryo bwe Abisirayeli barambuka Farawo nawe yibwira yuko ari bwambuke nk'Abisirayeli Uwiteka yiheshereza agaciro yiheshereza icyubahiro ku ngabo ze amagare ya Farawo ayahamba mu nyanja itukura Imana ishimwe cyane Amen. Ubwo rero ubwo ni uburyo bw'Uwiteka Imana igirwanirira abayikunda Imana ishimwe cyane. Murakoze cyane. Yego. Iryo ni ryo jambo. Iryo ni ryo jambo nazaniye abantu. Mbabwira ngo nibahumure uburyo bw'Uwiteka ntaho bwagiye. Kandi uburyo bw'Uwiteka burakora. Bahumure uburyo bw'Uwiteka ntaho bwagiye. Ntaho bwagiye uburyo bw'Uwiteka burakora. Imana ishimwe. Uti Abisirayeli barambutse Farawo yibwira ko nawe ari bwambuke nkabo. Ahubwo uburyo bw'Uwiteka buhita buhamba ya magare n'ingabo zari zikurikiye Abisirayeli mu nyanja. Ubwo ni uburyo bw'Uwiteka. Abisirayeli bararokoka. Abisirayeli bararokoka. Kandi baranezerwa kuko bageze hakurya y'inyanja babonye uburyo bw'Uwiteka icyo bukoze. Ngo Miriam araririmba. Aravanga ifarashi n'uhetse yabiroshye mu nyanja. Amen. Amen. Imana rero ishimwe uburyo bw'Uwiteka buracyahari. Uburyo bw'Uwiteka ntaho bwagiye. Hari igihe abantu biheba bagatinya bakavuga ngo ibyacu birarangiye cyangwa ubuzima burarangiye. Ariko ndi kubabwira ngo ntibihebe kuko uburyo bw'Uwiteka burahari. Hari igihe umuntu abona afite ibigeragezo byinshi bimukomeranye. Akavuga ati ubu birandangiranye ariko uburyo bw'Uwiteka buba bugihari. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Haleluya. Mose wari uyoboye Abisirayeli abonye Farawo amutuze ngo yarababwiye ngo mwihagararire gusa murebe. Imana ishimwe cyane. Kuko yari azi Uwiteka n'imikorere ye. Yeah. Arababwira ngo mwihagararire gusa murebe. Nanjye nkabwira abantu nkababwira ngo 95% by'ibibazo duhura nabyo. Usanga ari abantu bashaka kwicira inzira birengagije uburyo bw'Uwiteka ariko umuntu iyo yizeye uburyo bw'Uwiteka akavuga ngo nge nzagendera mu buryo bw'Uwiteka nzakorera mu buryo bw'Uwiteka Imana iramutabara amena Imana ishimwe cyane ubwo rero natwe twere gutinya ibyo tubona uburyo bw'Uwiteka buracyahari uburyo bw'Uwiteka buracyahari ushobora gucuruza bikanga ukagira ngo ubuzima burarangiye ariko burya ntiburangiye Imana yaca n'ahandi akayira
Yego. Ugakora nibindi kandi bikagenda. Ushobora kuba warahombye 2023 ariko 2024 Imana igacinzira ugacuruza bikemera. Yego. Ushobora kuba warabuze umwana. Bantu birirwa bakuvuga uko bashaka. Ariko mu buryo bw'Uwiteka Imana ishobora kuguha umwana mu buryo bw'igitangaza. Kuko Aburahamu nawe yaramubonye ndetse na Sara bari bashaje. Aho ni mu buryo bw'Uwiteka. Yego. Imana ishimwe cyane. Ha Modeste wenda nyuma y'iryo jambo urambwiye ko hari ubutumwa Imana yaguhaye. Yego nabwo ubwo nabwo ni ubutumwa Imana yatanze cyane. Ni nabwo buhanuzi bukuru cyane. Ariko hari ubundi butumwa urambwiye ko hari ufite cyane buri w'abanyarwanda. Murakoze cyane. Yego. Ubutumwa buhari. Kandi koko burahari turasenga Imana ikatuganiriza. Yego. Kadutuma ku bantu. Nigeze njya gusenga Imana. Ibiciro byazamutse ku masoko. Naho Imana yampereye ubutumwa ngiye kubabwira kandi mbabwira ngo nibahumure. Icyo gihe ikiro cy'ibishyimbo cyari kigeze ku 2000. Modeste wenda se tutaragera kure. Ubwo butumwa kuki tahise butanga icyo gihe? Bo ibihe birahinduka. Nta wamenya hari igihe nkuko umubwiriza yavuze ngo hari igihe cyo gukunda n'igihe cyo kwanga, hari igihe cyo gusarura n'igihe cyo ibihe birahinduka. Hari igihe rero byahinduka wenda ibiciro bikongera bikazamuka. Ariko abantu bazamenye yuko Uwiteka yavuze yababwiye. Yego. Icyo gihe rero ikiro cy'ibishyimbo cyaguraga 2000, ngiye gusenga Imana irambwira ngo ningende mbwira abantu ngo mbabwire ngo bitinya kuko ibyo kurya birahari nubwo ibiciro byazamutse. Irambwira ngo nimbwira abantu ngo yabavumbura ibyo kurya bingana na kimwe cy'igihumbi kibisigaye. Ngo yabavumburiye ibyo kurya bingana na kimwe cy'igihumbi kibisigaye. Eh. Hari ibindi rero bisigaye Imana itaravumburira abantu kandi nibona byakomeye izabibavumburira. Nabyo babikoresha. Yampaye urugero ku mwombati. Yego. Irambwira ngo abantu batangira kurya batangiriye kubibabi by'imyumbati ari byo twita isombe. Kandi nabwo icyo gihe bari bataramenya kuyisekura mu isekuru. Ngo abantu barya isombe, barya ibibabi by'imyumbati, igihe kiragera biga gusekura mu isekuru bibisombe. Ngo nyuma buriya umwumbati ujye ugira igihe ugakura bakawusoroma ibibabi ariko bikageraho bikuma. Ngo umuntu abonye byumye arihe baravuga ngo ko ibibabi naryaga byumye. Imana iramwongorera amubwira ngo randura. Ararandura randuye abona imizi. Abonye imizi ararya yumva biraryoshye. Imana irambwira rero ngo nzabwira abantu ngo ibyo kurya biracyahari nibona bashonje izabigisha nuko barya igitaka. Kandi reba igitaka. Reba igitaka ukuntu kingana. Reba igitaka ukuntu kingana. Buriya twigishije uburyo bwo kurya igitaka sinzi uko twanakimara. Ariko arambwiye ngo nibona uburyo bw'ibiryo burangiye anabigisha nuko barya igitaka. Yashakaga kuvuga yuko rero ibyo abantu bikiheba ibyo kurya birahari. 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 Imana ishimwe cyane. Amina. Irangije irambwira ngo impurugero aho nturuka iwacu za Nyamagabe. Bajyaga batema ishyamba kera. Bagatema ishyamba bira biturusu by'ibyo hejuru. Bakabijugunya bakabitaho ngaho bakabijugunya byakuma bakajya gucana bajya gucana ibindi bisigaye bigapfa ubusa. Ariko ubu tuvugana utema ishyamba watema ishyamba bya biturusu buhaje inganda barabijyana bakabigurisha ku biro. Bya biturusu bimwe batagaho ngaho bakabigurisha ku biro. Yego. Ikiro ubukinturusu kigura amafaranga 70.
ubwo saha imana idafite ibiryo ni he bya biturusa abantu bajugunyaga bya biturusa abantu bacanaga bidagira kamaro ubu babibyazamo amafaranga ubu ngo havamo babijyana mu nganda hakavamo amavuta sinzi icyo bayakoresha ariko urumva ibyo kurya bigize bite birahari imana irambwira rero ngo mbwire abantu ngo ibyo kurya birahari inzara ni imana nibona inzara ibishe izabavumburira ibyo byo kurya bisigaye irongera impubutumwa bwo ku bantu bajya bisuzugura hari igihe umuntu ajya yisuzugura yareba ibyiza kumva ko we bitamugeraho yareba abanyacyubahiro akajya avuga ati jyewe icyubahiro se nagikura hehe yareba abagendera mu modoka akajya avuga ati wacu se ko nta muntu wigeze agura imodoka ajye nayikura hehe imana yarambwiye ngo abumva abwire ngo ntibakihebe ngo biganyire kuko yampaye urugero irambaza ngo mbese mudese wari wabona indege wari wajya ku kibuga cy'indege ngo urebe indege ndayibwira ngo sindajya ku kibuga cy'indege irambwira ati nibura se nturanayireba kuri televiziyo ngo urebe uko bimeze ndayibwira nti nabibonye kuri televiziyo nagiye kubona mbona indege iraguye ku kibuga cy'indege mbona ikintu kimeze nk'urwego kirarambutse kimaze kurambuka nkajya mbona abantu baramanuka kuri urwo rwego yego irambwira ngo mbese muri abo bantu bamanutse kuri urwo rwego hari uwo wabonye wari ufite imitwe ibiri ndavuga nti reka da nabonye bafite umutwe umwe irongera irambaza ngo mbese hari abantu wabonye bamanuka muri iyo ndege bafite amaboko umunani ndayibwira nti reka da nabonye ari amaboko abiri irongera irambaza ngo mbese hari uwo wabonye wari ufite amaguru icumi ndavuga nti reka nabonye ari amaguru abiri irambwira rero ngo ningende mbwire abantu biheba mbabwire ko nabo byashoboka buriya indege ni ugendera mu ndege akenshi aba ari umuntu ufite ubushobozi hariho umuntu ushobora kwiba afite pasiporo na viza ni ibintu bihenze kumpa urwo rugero yagira ngo inyereke yuko byose bishoboka yego imana ishimwe cyane amen ubundi butumwa rero natanga turi kwitegura amatora kandi rwose mu Rwanda ikintu cy'amatora tumaze kukimenya ni ikintu cyiza cyane kandi kigenda neza cyane ariko yarambwiye ngo mbwire abanyarwanda ngo basenge kugira ngo bizagende neza bisanzwe bigenda neza ariko yarambwiye ngo basenge kugira ngo bizarusheho kugenda neza imana ishimwe cyane amen imana ishobora byose imana ikunda abanyarwanda ariko nibasenge kugira ngo bizarusheho kugenda neza murakoze cyane imana iti kwitegura amatora nibyo turi kwitegura amatora y'umukuru w'igihugu n'ay'abadepite cyane ariko imana yavuze ngo abanyarwanda abanyarwanda bayasengere be kwirara burya isengesho rituma ibintu bigenda neza cyane kurutaho kandi koko isengesho rituma ibintu bigenda neza kurutaho ugasanga nyine uko umuntu yifuza uko umuntu ashaka nta kirogo yibayemo imana ihabwa icyubahiro amen ubwo nibwo butumwa imana yaguhaye ubwo nibwo butumwa imana yampaye modeste urakoze cyane murakoze nawe ubwo butumwa imana yaguhaye kandi urakoze kuba wemeye kuyitumikira murakoze ubwo abantu babyumvishe bakwiye gusenga kandi n'abari bihebye nta mpamvu yo kugira ngo bakomeze kwiheba ko biracyashoboka bo nk'urugero nakubwiye inkuru z'abisirayeli ubwo bavaga mu Egiputa bamaze kwambuka inyanja bashobora kuba barihebye bavuga batese turarya iki ibyo kurya turabikurahe ko tugeze mu butayu nta biryo bihari ntituzahinga amatungo bari bahakuye byashobokaga yuko yashira ariko Imana ibagoborera manu ntabwo ari ibintu bahingaga manu ntabwo ari ibintu bari baradepye ngo bavuge bati ni ubutunzi twakuye mu Egiputa ni amafu twadepye nibura azadutunga ni manu yaturugaga ku mana imana ishimwe rero iyatangaga manu ikayiha abisirayeli n'uyu munsi iracyatanga manu ntaho yagiye murakoze cyane aha modeste urakoze cyane reka dusoze udusengera
Ku muntu waba wifuza kugira icyo yakubaza kirenze kuri ibyo, nimero zawe ndazandikaho, bashobora kuba baguhamagara. Murakoze. Na nazibabwira nta kibazo. Yego, situbwira ubundi dusengere. Nimero zanjye ni 079 36 85 091. 079 35 36 85 091. Reka dusenge. Kandi nkaba nshishikariza abantu gukunda Imana, kuko Imana ishobora byose. Dusenge mu izina rya Yesu. Data wa twese wo mu ijuru, uri umubyeyi wacu mwiza, uri Imana idukunda kandi twitayeho, utugirira neza buri munsi. Umuririmbyi waririmbye indirimbo y'ijana na 69 yararirimbye ageze ku gice cya kane, aravuga ngo isi itararemwa, imisozi itarabumbwa, uhereye kera kose uri uko wahoze. Turagushimiye kuri Imana itagihinduka, turagushimiye kuri Imana ishobora byose, turagushimiye yuko utajya uhindurwa n'ibihe. Nicyo gituma abantu badakwiye kugira ubwoba, nicyo gituma abantu badakwiye gutinya, kuko uri Imana idukunda kandi twitayeho. Jambo ryawe twatangije ryavuze ngo uburyo bwawe bubera abatunganya igihome, ariko nanone ku nkozi z'ibibi ni ukurimbuka. Mu izina rya Yesu Kristo, ufasha abantu bagendere mu buryo bwawe, ufasha abagabo bagendere mu buryo bwawe, ufasha abagore bagendere mu buryo bwawe, ufasha urubyiruko rugendere mu buryo bwawe, kuko aho ngaho niho batazagira icyo batinya, niho batazagira icyo bikanga, kuko uburyo bwawe buteye ubwoba. Wigeze urengera Dawidi ubwo yarageze ku rugamba samwohereje Yesayi, ahageze asanga Abisirayeli byabakomeranye bari mu myobo, ariko uburyo bwawe bumwigisha kujya ku kagezi ahatoragura amabuye, arangije araza amara igitutsi cyari kiri ku Bisirayeli, urugamba ararurangiza. Aho ni mu buryo bwawe. Urakoze cyane rero kuturengeye, kandi urakoze kuturwanyeho mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.